Sunatira mugore mwiza. Twakora iki ngo natwe tubone imyaka nk'ingi koko? Ubu koko uratinya kukambaza icyo tugiye gukora? Waba muri Kigali? Uhangayitse? Urya neza? Uroga? Cyasteze mu rugo? Ariko garagara pe. Se ahanga utuye ni wawe. Cya. Andakodesha ariko mfite amazi menshi aruta nanga. Zabakira. Ubunye ndi mu bimundi rukundo. Kakiri inkuru. Urukundo asa n'umeze utanabona. Ndi mu cyo bita urukundo. Kandi wasanga ugiye kureba amatari. Ugiye kumureba nyine. Kuzugura ari umupapa w'abana babiri. Afite umugore mu cyaro n'abana babiri yasize. Njya subikura aho afite umugore. Ni biya bjo bya. Ese se muzo ida ijya kubigura ko vuga. Eh.
Alo Sheri. Juliane. Ado. Ndakumva Sheri. Uri he? Iyo. Nageze mu cyaro Sheri. Yego. Okay. Sawa. Sheri. Madame. Nothing. Naba atwana gamu gipango. Mwita Sheri. Uramunda cyane. Bino mbira ngo tuzaje tubire mu mugi tubanwe nzazane ngo n'umuryango wanje wose. Niba nitabaga. Nabana koko. Nabana bibita Sheri. Nabana. Baza nzabakirane. Bakirane byo? Nde no sura bona buzima bugenda ku buryo twazagenda natwe. Birage birimo biracamo. Ntabwo nzabasiga. Sheri, tu tu kizi pizza? Pizza cyane. Hano hano harakeye. Amahumbezi meza cyane. Rero ni wowe wenyine igihe cyose uzaza kunzura. Ntabwo uzahagaze ahangaha. Hagati y'ibiti bibiri. Sibyo? Ntahakunze cyane. Ibiti nabiteye mfite inzozi ko tuzakundana. Waza kunsura nagwerekeza. Kanza tugahagarara ahangaha. None inzozi zanjye zigeze gute? Zirasohoye. Sibyo Sheri? None se kagira ikintu ushaka kukubaza. Cya gihe uri mu cyaro ko nari ndi kukubaza naraguhamagaye. Nakubaza ukansubiza ibintu biterekeye. Ubundi wari uri mu biki? Cya gihe nari nagiye gusura ya mitungo yanjye nakubwiye. Uzi ko nakubwiye ko mfite imitungo myinshi mu cyaro. Bantu barimo baza duhe uvuye mu mujyi wabaye mwiza nuko niyo mpamvu wabonaga wumvaga ngusubiza ibintu hari ikibazo wagize ntacyo wagize ngo wagize ikibazo nta kibazo ariko buriya Matayo ibintu ambwira ni ukuri cyangwa bambeshye ariko nta kundi kamwizere buriya ntago ambeshye Sheri ko niba utekereza cyane byagenze gute nawe ndi gutekereza mu rugo naje kugusura mvuye ku ishuri nari ndi gutekereza rero ko bashobora kuba baje bakambura nari ndi gutekereza nari ngize ngo hari ikindi cyabaye nta kindi ni ibyo ahubwo reka ntahe bwije reka ntahe njye mu rugo Sheri reka ngo uherekeze noneho ariko uzagaruke kunsura
Nzagaruka nzagaruka ejo bundi nimva ku ishuri nzongera amacu. Fresh. Se lo angere hari? Sì, vediamo ne, ma non è che hai. Ma se non è che hai, non è che hai. Non è che hai. Non è che hai. Non è che hai. Non Ehi, sarà raccontato. Non so se la mia mamma Zamirukani. Se non ho in Giovanni Vasva che sanga, non ho cook. Ho che cangia crema, mi ti perdevo. In tanti avvisi, a me. A conduce come la cacca. Come la cucina qui? Ok. Non ne ho. Carmi chiumba. Ma sono chiumba in gomma qui, non cammino, ma chiumba non canzani la ham. Da ci vuoi? Poco ti viene? Oia, non ti canta ne ham. Ascegno, oia? Ha una casa, non ha. Carmi chium. Poco ti viene, ha buon. Ok, ti viene. Sherry, non cavoli. Niente, non cavoli. Sherry, non cavoli. In casa. Sì. Ero come te ambiro ancora sitti. Perché non si diceva quando mandate i cani. Non si agenda ne godo i rucani. Non è da mamma gara, telefoni gassona, ma è fatta. Nimba vara i mibzi. Nimba. Senza bere su qua mereo. Ubu se coco. Corre ambio con i miei cimi alla sala, ogni sua catua magara nasco tu cagenda nava, na. Mamma, wee, sei andata fatante. Se mamma che ne sa la cirana. Devo dire, devi tornare ancora. Asso, man. Qua, faccio un mugava che va a me venire. Non è che se non avessi a qualcosa, non avessi in su, muri cigari, amazu, amatongo. Ana, non ti cuivasi con un zaino come correva momaso. Quando qua non mi hai detto che da a mobile. Auga se non avessi zaino, con i vasi o che sangue moronazani. Asseca ieri come va corre. Ma non è una vasi, il coso un beafi ogni seta. Te ne generamo che anzi come. Non è che
nyine amba naze ari mu rugo ni muri famiye basanze bamenye ko ntwitesha bamerera nabi pe ubwo nyine ni ukugira ngo tukabana nubwo twakwishingira nta kibazo twita kandi noneho reka nitegure none n'ejo nshake igikoresho ahantu heza nta kibazo wakoze cyane uri umugabo mwiza abandi bagabo barabibabwira bakagutererana niyumva ikibazo wagize kandi arimo wabimuteye ari gufasha uwo muntu mwiza ndishimye niba nta kibazo kuko ibyabaye ndabizi ibyo bigizemo uruhare niyo mpamvu ndatuma mu muryango ugira ikibazo si byo sheri nyerekeze ntangire nitegure ejo mu gitondo uze n'ibintu byawe ibyo uzumva by'ingenzi kuko ndumva nihagije ejo mu gitondo nzaba nzindutse sare reka nkwerekeze cyangwa nyine uhita ucika wasubira mu cyaro ninshika se yigeze ambwira ko wigeze umubwira ibintu byinshi abantu baramubwiye amutuye ntabwo reka namubwiye ko mfite umugore gusa ntabwo wigeze amubwira aho utuye ahubwo icara hano tubiganire ho turebe icyo twakoranye ariko nari narakubwiye niba wowe utaramubwiye aho ntuye ukamubwije ukuri ejo mu gitondo ndatega iya mbere ntabwo se ko numvise ahubwo wowe ujye wagiye mubeshya ibintu byinshi niba baranamubwiye ko ikaritsiye yose y'iwanya ari iyiwe mubwire ko mfite amazu muri karitsiye mubwire ko mfite amazu i Kigali nise ariko utamubwiye karitsiye iyo ari yo ntabwo namubwiye saba nyine mu gitondo cya kare ujye kugenda nazaza ahangaha nzamubwira ko ntazi iyo wagiye nyamaga kumva ntiyanze kubona umujyi wari umaze kuryamye nasubira mu cyaro ujye guhinga basi nivanye amata mu kanwa narakubwiye nzongera njye kuzana abantu nkwe mu cyaro nzemera nshaka bino mu mujyi banjye be basi nzabakira iki kibazo mbonye kikemutse ntacyo kingozeho nta mwana w'umukobwa nazongera kuvugisha genda nyine witegure nyine ntakundi ntacyo reka ngende nitegure nzinduke nsubire mu cyaro si ko muzatinya ko ubwira umugore wawe uzambikira ibanga genda nyine nzabakira nawe uzatuze byihorere nanjye ntabwo nzamubwira aho nyamwanga kumva ntiyanze kubona arakundi nyine ese ubundi uvuye ko ngeze hano nsanga inzu yegetseho niwe nari mberekeje yari yaje kumbwira akatwite ahubwo ndanakurokotse nanjye wari kuzanyicisha ariko ntabwo mugejeje kure niyo mpamvu ubonye mpera kumpindukira ese ugize ngo abantu b'ibisambo by'i Kigali aka kanya niwe wasohoka gutya nacyo kinjira gitwara basi barwaye nka televiziyo y'abandi izi ntebe nazo banazikorera ibyago ntibiba bimwe cyangwa n'amahirwe ngize byo ntabwo ari inkuru ntabwo ari inkuru rwikururiye ntabwo kuba twiyite abimbije sinakugiraga inama ngo ni umwana n'umwana n'umwana ariko se ugeze umwira ngo urangire inama hari inama niyunguye ko mfite amafaranga mfite umutungo washakiye umwana w'umusore mpereza bimwe mu byo mfite agatwara uriya mukobwa akamubwira ko indariye ntazabura kuko bitazabura kumenya akana n'ubundi